ubundi umubiri w'umuntu ugizwe na cells utunyangingo fatizo tugera kuri triyoni 75. Aya time biba bisaba ko wafashe time ukayiteka ikavamo icyayi. Iyo umaze kubivanga neza ubirambika mu musatsi cyangwa se mu mutwe igihe haje uruhara, noneho bikamaraho iminota 15 kugera kuri 30. Wogeshamo amazi y'indimu. Uko yategura nuko gukurikira. Tubaye ikazi. Uyu mwanya tugiye kuvuga ku musatsi. Turavuga ku ruhara, gutakaza umusatsi ku badamu, umusatsi woroha ukajya ucika ndetse n'ibyafashe. Turabikura mu gitabo cyitwa Healthy Body, page ya 26. Ubundi umusatsi ni urugingo nk'izindi ngingo zose. Ntabwo ari ikintu kitari ngombwa, ntabwo ari urugingo rw'insagu, ahubwo nk'uko umuntu avuga amaso, umuntu akavuga ibiganza, n'umusatsi nawo nuko ufite umumaro. Umumaro w'umusatsi ku buzima bwacu ni umurimbo ku bantu, icyo ni kimwe. Cya kabiri ni umurinzi w'umutwe. Cya gatatu uringaniza ubushyuhe bw'umutwe. Cya kane urinda imirasire ikomeye y'izuba ku mutwe. Cya gatanu udufasha kumva ibintu bitwegereye nk'ingano y'umuyaga, umuntu ugiye kugukoraho se urabisobanukirwa hifashishijwe umusatsi. Iyi ni nayo mpamvu ku basoma Bibiliya handitse yuko n'agasatsi ko ku mutwe wacu kabazi. Ni Matayo 20:30. Umusatsi wacu buri munsi urakura, noneho ushobora gukura kuri 0.25 kugera kuri 0.5 mm buri munsi. Ubwo ni ukuvuga ngo buri mwaka ushobora gukuraho 9 cm kugera kuri 18. Umusatsi ubasha kubaho imyaka 2 kugera kuri 6. Naho imisatsi 40 kugera kuri 80 buri munsi iratakara, ariko ibigomba gusimbuzwa. Bisobanuye ngo iracika ikanapfuka, ariko buri munsi bigomba gusimbuzwa. Mu gihe imisatsi ingana n'90% kugera ku 140%, nibyo byagaragaye ko iba ku mutwe w'abantu batuye ku isi. Rero imisatsi ni ingenzi. None se bigenda bite kugira ngo umuntu apfuke umusatsi agire uruhara? Ubundi uruhara no gupfuka umusatsi ni ibimenyetso by'ibi bintu bikurikira. Icya mbere, umuntu aba arwaye indwara y'uruhu cyangwa se akaba afite intungamubiri nkeya, icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, imvubura ya tiroide ye, iyi ngiyi ikorera mu ijosi, ishobora kuba ifite intege nkeya, ikorana intege nkeya. Naho icya kane, umuntu ashobora kuba ahangayitse bihoraho, ibyo bita a constant state of stress. Noneho kandi hari n'ikindi gishobora kuba wenda akaba yaba ari ihererekanya murage. Ubwo buryo bugera kuri 5 bushobora gutuma umusatsi ugenda upfuka, ukabona bamwe bari kuwupfuka mu myaka 20, abandi 30 se, abandi wenda bakuze. Ibyo byose bishobora kuba intandaro yo gupfuka k'umusatsi. None se ni ubuhe buryo twafasha umusatsi wacu? Uburyo bwa mbere ni ukoga mu mutwe kandi buhoraho. Waba wakererewe cyane, bya bindi byitwa cyane, ukoga mu mutwe byibura 3 mu cyumweru. Naho ubundi byiza kwaba ari ukoga mu mutwe buri munsi. Itabi, imyuka yangiza, ivumbi, ibyo byose bibasha kwihisha mu musatsi, ndetse na za mikorobe zimwe na zimwe uzi ko hari abashobora gukora ku musatsi batakarabye, imodoka tugendamo se, n'ibindi. Hakiyongeraho n'ibyuya bizamuka, ibyuya bizamuka byatakaye biva mu mubiri wacu. Hari ni umutwe noneho ubuvubura ibyuya byinshi kurusha indi. Ibyo byose ni ibintu bigomba gutuma umuntu yoga mu mutwe kenshi. Ikindi noneho, ubundi umubiri w'umuntu ugizwe na cells utunyangingo fatizo tugera kuri 75. Muri utwo twose tugize umubiri wose, birumvikana ko hari n'utugize uruhu rwacu. Mu tunyangingo tugize uruhu rero, utunyangingo 30 buri munota tuba twangiritse kutw'uruhu. Birumvikana ko buri munota ni ukuba n'iminota igize umunsi, n'utunyangingo twinshi cyane tuba twangiritse. Umubiri uba ugomba kudusimbuza rero binyuze mu byo twariye. Buriya umubiri urongera ukirema mu bitotsi, mu mazi, noneho umubiri ukongera ukirema aho hari hangiritse. Utwo duserizi twagiye twangirika tukongera tugasimburwa. Noneho niba utunyangingo tungana gutyo dushobora kwangirika buri munota, birumvikana n'utwo mu mutwe nuko biba byagenze. Mu mutwe naho habamo utunyangingo twinshi, uruhu rwaho, hanyuma natwo dushobora kwangirika buri mwanya, buri munota, buri munsi. Ubwo rero ni ikindi kiba gikenewe cyitwa kogamo, kugira ngo
havemo bya byuya, havemo ya myotsi itabi, ya myotsi inganda, rya vumbi, twatumi mikorobe twihishemo bya byuya, ndetse na twatunyangingo fatizo twaho twangiritse. Mukogamo ariko ni byiza nanone kwirinda kukurura cyane ngumere nkaho uri kuwukoresha agahato, none ahubwo ukajya ukunda kumasishamo intoki, hanyuma hakabaho gukoramo usa nkaho uri gukora ka massage ukoze ku ruhu rw'umusatsi, birafasha. Ingingo ya kabiri, ubwo ya mbere yari ukoga mu mutwe, ni ugufata ibumba ukarivanga ukoresheje amazi akurikira, na ya time cyangwa se aya capsine, na igisura cyangwa aya kreso. Aya time biba bisaba ko wafashe time ukayiteka ikavamo icyayi, naho izo mboga zindiho ni ugusekura ugafunguza utuzi dukeya hakavamo umutobe, noneho ugavangisha rya bumba bikaba icyondo kidafashe cyane ariko gisa nkaho kirekuye gusa kitanyerera ngo ubone kiri kugenda nyine nk'amazi. Iyo umaze kubivanga neza ubirambika mu musatsi cyangwa se mu mutwe igihe haje uruhara, noneho bikamaraho iminota 15 kugera kuri 30. Nyuma y'iyo minota umaze gukuramo rya bumba warambitsemo, wogeshamo amazi y'indimu. Uko yategura ni uko gukurikira: ufata indimu imwe kugera kuri ebyiri, umutobe wazo ukawukamurira mu mazi angana na litiro imwe, noneho ukogesha hahandi umaze gukura rya bumba. Uburyo bwa gatatu ni ugukoresha kreso, imboga za kreso cyangwa watercress, ndetse igisura, time, ndetse na capsine. Ibi byose dore uko ushobora kubikoresha mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere ni ugusekura ukoresheje isekuru cyangwa se blender, warangiza bikaba ibintu bimeze nk'ibikatsi, ibintu bimeze nk'ibyatsi byanoze. Ariko ibyiza ni uko wabanza kubishyira ku gashyuhe karinganiye, wenda ni akazuba, ariko kandi ushobora no kwifashisha akariro gakeya ugasa nk'ubishyize ku gashyuhe karinganiye, mbese ntibibe bikonjereye cyane. Icyo gihe rero wakifashishamo n'utuzi dukeya nk'ikiyiko kugira ngo bye kuba amazi asukika ngo bize kubura uko bifata mu mutwe, ahubwo bibe ibintu byegeranye, noneho ukarambika mu mutwe bigafatamo. Wakoresha ingofero se, wakoresha akantu gatuma bifatana n'umusatsi bigafatana n'uruhu, bikamaraho iminota 15. Nyuma yo kubikuraho wogeshamo amazi y'indimu wateguye kwa kundi, ni indimu imwe cyangwa ebyiri yafungujwe litiro y'amazi, noneho akaba ariho wogamo. Uburyo bwa kabiri bwo kubikoresha ni ugukamura noneho umutobe w'igisura, umutobe wa capsine, umutobe wa kreso. Iyo mitobe akaba ariyo noneho usa nkaho ushyize mu mutwe myiza ibahita nafunguye, byaba byiza cyane kubisobanura ngo waba wasekuye byinshi ugakamura kandi ukayungurura, wanafungura wenda amazi yabayemo make ugashyiramo duke cyane cyane, noneho iyo mitobe akaba ariyo ushyira aho hafite ikibazo cyo gupfuka k'umusatsi cyangwa se umusatsi uri kugenda uhaba mukeya ubona woroshye n'izindi ngorane nyinshi. Urambikamo rero iyo mitobe ikamaramo hagati y'iminota 10 na 20, nyuma yaho wogeshamo amazi y'indimu wateguye uko twavuze. Uburyo bwa gatatu ni uguteka noneho bya byatsi bikaba icyayi. Icyayi wateka time, wateka capsine, wateka kreso, wateka igisura, bikaba icyayi. Ukajya ukozamo igitambara, noneho icyo gitambaro akaba ari cyo uzajya usa n'umashesha mu mutwe, cyangwa se kikuzura neza ugasa n'ukirambitse mu mutwe hamwe, cyane cyane hamwe hafite ikibazo ndetse no mu mutwe wose, bikaba byiza. Ukajya ubikora inshuro ebyiri cyangwa eshatu ku munsi, ariko bimaraho iminota 15. Buri nshuro bimaraho iminota 15. Iyo ubikuyeho n'ubundi wogeshamo umutobe w'indimu ariko wafunguje amazi mu buryo twavuze. Reka tujye ku mpamvu rero. Impamvu hakoreshwa watercress cyangwa se kreso igira umwuka ukungaye muri sulfure. Uyu ufasha imitsi y'umusatsi ugahagarika gupfuka k'umusatsi. Ikindi twakoresheje ni igisura, stinging nettle. Igisura kirinda amavuta ndengarugero mu mutwe ashobora kwiyadukiza, ukabona uruhu rwo mu mutwe rukunda kuvubura amavuta menshi, gikomeza umusatsi, gifite histamine ituma amaraso atembera neza mu ruhu rw'umusatsi, ibyo bigatuma noneho ubuzima bugaruka mu ruhu rw'umusatsi, noneho umusatsi nawo ukamera neza. Ikindi twakoresheje ni time. Time umwuka wayo uha imbaraga umusatsi, ukanarinda imyanda, hanyuma imyanda ntigere mu musatsi cyangwa iyagezemo nayo ikangizwa igapfa,
amazi atetsemo time afite umumaro cyane, ndetse ubonye amavuta ya time nabyo byaba akarusho cyane. Icyatsi bita capsine nacyo gikungahaza umusatsi kikawuha imbaraga, kandi noneho capsine yishyize mu mutwe yica udukoko tuza mu mutwe dushobora no gutera izindi ngorane, akabazamo n'imvuvu ndetse n'ibindi. Kubw'iyo mpamvu rero ibi byatsi gukunda kubisimburanya mu mutwe, gukunda kubiha igihe, urugero ugakoresha nka kreso bikamara igihe runaka nk'iminsi irindwi, ukazongera ugakoresha igisura bikamara igihe runaka, ndetse ugakoresha time nk'iminsi irindwi, naho ugakoresha capsine nk'iminsi irindwi, ukajya ubisimburanya, noneho ukazagera ukagaruka ku ibumba rivanzemo imitobe y'ibyatsi twavuze ibingibi nyine, kongera ukaba wavangamo ibyayi by'ibyo byatsi, noneho rya bumba akaba ari ryo ushyira mu mutwe, byafasha byagirira umumaro umusatsi. Mu gufasha umusatsi gutuma udapfuka, gutuma uruhara rutazimburagihe n'ibindi bitandukanye byakibasira umusatsi, umuntu agomba gusobanukirwa ko hashobora kuba harimo indwara y'uruhu, akaba ariyo twibandaho mu kuvura. Ariko kandi ibyo twavuze n'ubundi bivura indwara z'uruhu. Nanone tukamenya ko intungamubiri ari nkeya tudafite ifunguro ryuzuye ririho amoko atandukanye y'imirire, kandi akajya asimburanywa kenshi. Umunsi wose nkamenya ngo nariye indyo yuzuye n'ejo nayiriye, hari igihe umusatsi utaba nk'uko tubitekereje, kandi tukagenzura niba nanone imvubura ya tiroide ifite imikorere myiza. Ikindi cya kane hagomba kugenzurwa niba ntahora mu guhangayika guhoraho. Ibyo rero ni ikindi. Hari uburyo umuntu ashobora kumanaginga stress, umuntu agaseka akishima akabana n'abandi akanezerwa akayagira igihe asura abandi, akajya hari ibiti byiza, hari umwuka, akaganiriza abana akaboneka, hanyuma akiha igihe cyo kuba muri sosiyete. Ibyo byose bishobora gufasha kugira ngo turwanye stress yabaye gikwira. Ntabwo tuzayihunga, ahubwo tuziga uko tuyibamo. Imana ibarinde rero, gira ubuzima.